Turabasuhuje kandi tunabaha ikaze hano kuri iyi channel, aho tugiye kukuzanira ikibanza gihagaze miliyoni 15, kiri ahantu heza. Nitubabwira ngo ni ahantu heza, wumve ko ari ahantu hafite view nziza nk'uko muri kubibona. Aha tureba imbere yacu ni umurenge wa Bumbogo, nubwo n'aha ngaha turi ari umurenge wa Bumbogo, ariko ikibanza tujeho ni iki gifite ubuso 513. Ni ahantu henda kwegera agakiriro, ka gakiriro bagiye kuzashyira i Musave, ngira ngo muri kuhabona. Ni imbere hano ndi gutunga kamera, ni mo hariya rwose ahantu hakorotiriye, ni imbere yaho aho agakiriro kazajya. Hariya ni muri site, aho ikibanza cyaho rwose kiri guhagarara miliyoni zigera kuri 20. Aha rero tukaba tubazaniye ikibanza gihagaze miliyoni 15 ziri négociable. Ikibanza cyiza kiri ahantu hateretse, gifite view nziza nk'uko muri kubibona, ni hano i Musave rwose, ahitwa hafi no ku Gasima. Buriya uvuye i Ndera kugera aha ngaha ni icyatanu kuri moto. Murabona ko ni ahantu heza. Ubwo ni uko umuntu aba adafite uburyo bwo kuba twabereka abaturanyi, twahita tubereka abaturanyi baho b'iki kibanza ukuntu hagiye hatuwe. Urumva ko byadusaba kujya hariya hejuru nanone, ariko ni ahantu heza, ni ikibanza cya akisesinga umuhanda nk'uko muri kubibona. Reka tuhabageze murebe, imodoka iraza ikagiparikaho neza rwose. Ngira ngo murabona umuhanda, dore site muri kuyibona, n'aha ni mu miturire, site igarukiramo hano hafi gato, aha ni imiturire, ni ahantu hafite uburyo mbese nakubwira ko ari ikibanza gihendutse, kiri hano i Musave, hafi y'i Ndera neza, ngira ngo muri kubona umuhanda cyagisesinga, ni ahantu heza cyane, wakabaye uza nawe ukahagura ikibanza. Ikibanza gifite uburyo, cyujuje mesure zirenga 513, gifite icyangombwa cyihariye, imiturire. Harya uyu mudugudu bawita? Ngira ngo murareba karitsiye hirya haratuwe neza rwose, ni ahantu heza cyane, ngira ngo muri kuhabona. Ni ikibanza cyiza kandi gifite uburyo bwo kukigeraho, aha ni mu mudugudu wa Rugando. Ariko akaba ari mu murenge wa Bumbogo, ari igice cyo mu murenge wa Bumbogo, hagiye hubakwa neza mu by'ukuri. Murakoze, turabashimiye, mugire ibihe byiza.